uyumushiri wanje nyine ikintu cyambere cyatumye mukunda numustari ikindi kintu cya kabiri rero nyine nabonaga ajerejera mu bagore baza kumuhemukira nyine abakobwa n'iki ariko mbona ko umuntu nyine amufashe akamushyira hamwe akamuganiza ko nyine namukunze igihe cyasajya nyine agahinduka rwose mu bintu namukundiye ikintu cya kabiri nacyo kirimo nanze kumbwira unyinjirira kabisa mu nzu kuko icyo ubonye cyose ugishyira hanze nakaba tugiraho ndabizi urabona abantu bakina filme ariko bikarangira de bande apfuye noneho iyo maze de bande amaze gupfa filme nayo irarangira ubwo y'amateka yanjye yose njyewe muri njyewe nayafashe nka filime nayafataga nka filime cya gihe ubona nirukanka nka sara kubera za mabebi zanshiremo akantu zinkubitira mu mabere yewana ndasara mtamvuga ati kuri kw'imana ibi bintu ngomba kubireka biriya ntabwo nabimenye ko nabikoze urabona mbo impamvu abasore b'iki gihe ntabwo mwizerwa kuko ndamutse muguhishuriye wenda waza gukora ikintu bigatuma nawe atagize wa mutima w'urukundo kwibuka ko Big Sasu ashobora gukora neza gahunda cyangwa Big Sasu ashobora kugira urukundo avuga ati reka mubike kuko agaseke gapfundikiye gatera amatsiko ego muri uru rukundo rwacu inzira yacu ni ukubana iteka ryose tugasazana kandi nkaba mbizeza yuko njye na vava tugomba kuzakora ubukwe nubwo ntazi amatariki ayo ariyo mbere muzabiba ndabizi nawe ukunda kumvumbura cyane sinzi nimba warandiye sataburenge simbizi nyine ndabizi neza abantu bose bande babavuga uriya mukobwa yarasaze uriya mukobwa yakuyeho mbese uriya mukobwa nyine bakambona nk'umuntu nyine waba ufite uburaya buri hejuru cyane ariko buriya icyo nshaka kubabwira njyewe ntago biriya ari byo nkora no mu buzima busanzwe ngiye kuguha ikaze ndetse nakwifuriza ibihe byiza aho uri hose udukurikira mu biganiro byacu tujye tugezaho bya buri munsi haba njyewe haba n'abandi banyakuru bagenzi banjye buri munsi banyura kuri Bwiza TV na Bwiza Academy.com of course nitwa Ishyaka Manager ukinyuma ukinyumva neza nahageze ni njyewe tuzatubana mu biganiro bigiye bitandukanye tadusura abantu bagiye batandukanye mu bikorwa bye bitandukanye haba abantu bakundana nk'uko mukubona imbere yacu hameze neza haba nyine n'abakenewe kuvuganirwa kugira ngo hagire icyakorwa ku buyobozi ndetse haba n'ibindi by'imyidagaduro ndetse no muri siporo njye Ishyaka Manager mvuge ko nzajya mpagera ariko turakubita ko na subscribe like share ndetse na comment umusore mwakunze cyane mwaramukunze cyane mu mafilimi agiye atandukanye ariko mubona mu bintu bitari byiza ariko kuri ubu ngubu nk'uko mubona kuri kamera za Bwiza TV ndetse nakurikiye Bwiza Academy.com ni umusore Big Sasu wa Gisasu tuguhaye ikaze kuri Bwiza TV yo Big Sasu wa Gisasu kabisa le Grand Sasu ndabemera cyane kandi nanjye nkunda gukurikirana Bwiza TV bwiza.com icyo kinyamakuru ni icyanjye buri munsi ndasoma ndareba videos kabisa right ifate mikoro neza gutya nyifashe nayo ibereke urebe ifate gutya nyifashe ifate muri ubu buryo right kabisa oya muri ubu buryo gutya yifate uyibereke urebe rogo nziza utasanga ahandi babibonye ongera uhindukize aho ngo handitse ngo Bwiza TV hindukize aha ngaha nanone nabona nanone Bwiza TV
Giza TV. Okay. Right kabisa. Okay. Kuruhande rwawe hari ndi mukobwa mwiza cyane yambaye neza guhera hasi ku rukweto. Guhera kamera mbabara tugendana. Guhera hasi ku rukweto murimo murabibona no kuzamura. Murimo murabibona yambaye yambaye umupira mwiza handitseho Nick umwero umukara ndetse harimo nakabara kavi. Kumutuku ndetse na mesh nziza tuguhaye ikaze kuri Bwiza TV murakoze bakwita nde banyita Vava Vava makuru ni meza ndumukinyi nyine wa filime nyarwanda ego nkaba nkundana akisase big sas yes big simba intare y'umugi wa Kigali tukoze mu bigano twaje duhuriramo bijye bitandukanye ntaragira hano kuri Bwiza TV na bwiza.com uri mu nzira zitari nziza wenda ndagereye kubwire wenda turimo turazamukana muri ibyo bigano bigiye bitandukanye tuza n'ibyo nza kubabazaho Big Sasu yes waje guhinduka ute bon inzira zanjye zari ndende cyane inzira zanjye zari ndende cyane kugeza ubwo naje guhura na marayika muto ya nkoyo nagiye mu bitameze neza cyane ndazenguruka ndazerera nzerera mu bakobwa mu biki biza kugera bari abana baransaza ndasara byatari noneho bo biba ngombwa ko shera mbona atamikora neza aravuga ati uriya muntu nubwo muzi mu bibi ariko wamugira yamukora neza akaba umugabo mwiza akatuza nibwo twaje guhura aradepansa ku buryo bushimishije arakubona nk'umustari mbona nk'umustari ku buryo yaje anyicaza hano aravuga ati akabyivugira kugira Gisasu ariko shari mu matunda Big Sasu wambaye neza cyane kabisa Big Sasu wambaye ubusa Big Sasu wambaye ibipapa ibipapa Big Sasu wambaye ikote ryiza reka shira gutegura ariko reka nizere ko muribona neza atamikora neza bwe cyane kabisa uvuze ngo iki baba nizere ko muribona ibi byose nyine bisaba kuba twarakoze cyane muribona nyine turi mu rukundo nyine ndamukunda nawe arankunda murabona ko ibintu bimeze neza ko numwicaye gutyo muramba warangiye kubahagurutsa muzakonye mwicire gutyo muhaguruke turebe ibyango byanyu okay muhaguruke nta amafaranga ya filimi right kabisa itangazamakuru ryubahwe abakinnyi ba filimi bubahwe Big Sasu nawe yubahwe n'abandi bose bubahwe Big Sasu urakoze cyane n'ibisanzwe n'ibisanzwe musome muri komanti n'ukuri mwambaye neza urakoze murasana neza Big Sasu yes ibintu ni amahoro ibintu ndakubwiye ni wane mwongere mwicare ibintu ni uburyohe mwongere mwicare kwa kundi kwabwo n'umwe mwicaye Big Sasu yes umwana ni mwiza umwana ni mwiza ni marayika yanjye umwana ni mwiza wallahi none nemeye niyo mpamvu nakubwiraga ati bana musuzagera mbone marayika mutoya uyu munsi ndashimira Imana kuba yaramumpaye Vava umukobwa mwiza ufite icyubahiro ufite n'urukundo akaba yaremeye kubana nanjye kandi ubu ngubu nanjye namwijeje yuko ayo mafuti nakoraga yose nyageze kuri finali kuri Bwiza TV ifate neza The Band ifate neza abantu badukurikira arimo abantu b'ingeri zitandukanye kandi bubahwe ariko mutunge mikoro mubaze urankurikiye nyine banza urankurikiye yego ndagukurikiye banzire umushyire wari imbere yawe nusa mushyire wanjye nyine tubwire ibintu bitanu bituma byatumye mukunda urimo murasomana uyu mushyire wanjye nyine ikintu cya mbere cyatumye mukunda n'umustari ikindi kintu cya kabiri rero nyine nabonaga ajerejera mu bagore baza kumuhemukira nyine abakobwa ni iki ariko mbona ko umuntu nyine amufashe akamushyira hamwe akamuganiriza ko namukunze igihe cyazajya nyine agahinduka rwose mu bintu namukundiye ikintu cya kabiri nacyo kirimo icyo cya kabiri rero nicyuko yahindutse namwe murabona mwese niki yakoraga kikakubabaza nyine urabona icyo yakoraga kikambabaza urabona njyewe namukunze kuva kera
aturabo n'umustari aba umustari nkabona ashashira mu bagore nkabona nyine mu bakobwa ahantu hose agerayo nyine bikambabaza ariko ntago byakuraga ho yuko mukunda noneho ikintu cyamubaje cyane n'ukuru nyine bamusajije akajya no mu bitaro nyenva birambabaje cyane uko mubibona njye amuke mu bitaro mukodeshereza n'inzu mwese inzu nubibona nyine inzu mukodeshereza ni 70 inshuro nyinshi nyine tuba turi kumwe nyine mudukundana ariko mudufashe nk'abanyamakuru ntimutwinjirire cyane nyine ntimutwinjirire cyane twasabye wenda kuba twajya mu nzu murabitwangira bigisaza bagisubiza kubera iki mwanze ko twakora ikiganiro mu nzu yanyu ni inzu nziza abatubona twicaye imbere y'umuryango haranafunze mwanze ko tujya kubera iki erega urabona nkawe uri umuntu tumenyeranye cyane twahuraga mu byinshi usenye inkuta zasenyutse nanze gusenya n'inkuta tutiremereye baba usenye inkuta wowe nanze kunge unyinjirira kabisa mu nzu kuko icyo ubonye cyose ugishyira hanze nakaba tugira we ndabizi nta nubwo nyina ukina na banyirakuru ndabizi wowe nakumenyereye okay big sasso yes tubwire icyaguteye gutuma ukundana n'umukunzi wawe bigezaho wumva ko ibyo wabagamo bimeze nk'umwanda wabivuyemo unaze kudusangiza uburyo uyisanze cyaje dukorana ikiganiro gahita usara tubwire icyagusaje n'iki kwa muganga byo byifashe bite urabona bo urabona abantu bakina filme abantu bakina filme ariko bikarangira de bande apfuye noneho de bande amaze gupfa filme nararangira ubwo y'amateka yanjye yose njyewe muri njyewe nayafashe nka filme nayafataga nka filme cya gihe ubona nirukanka nka sara kubera za mabebi zanshiremo akantu zinkubitira mu mabere yebana ndasara mtamvuga ati kuri ku Imana ibi bintu ngomba kubireka no kuvuga mu mabere ni uburozi bwakoreye neza uburozi bwakoreye mu mabere kuko usangiza koko kira kiganiro twa turi kumwe tukiri hahandi kwanavuye ubu turi kuri bwiza cyane uramudema kugejeje gukarangira iki n'iki n'amabere aratugusa ariko ashize akantu kuko twe tunabatunguye ese byawe wenda byarabaye ibintu umwari mwanyweye kimwe mumaze iminsi munywa cyangwa hari icyo bashaka kugera kuko byarajya bagusize nanjye nagize ubwoba kubiba ko inzego z'umutekano zari kuba zansanga hariya nk'umuntu wakoresha ikiganiro bakanamwe ndiruka birangiye bose birutse nyuma nzi ko imodoka yawe iri kujya kwa muganga ubundi dusangize mwe mumaranye iminsi ingahe barakoga intego yabo ari iyihe bo bariya bakobwa n'amabandi kuko intego yabo yari kuza kunshira hasi nk'umustari ukomeye nyine bakavuga ati kubera ari njye umustari wa mbere uri kurya hiti mu gihugu kandi ngiye kuzatobora njye no hanze y'igihugu baravuga ati reka tuze tumwangirize hiti afite abahita bayivana mu nzira tumusaze yiruke nibwo baje turanywa ntabwo twanyweye n'ibintu byinshi twanyweye akabyeri iminsi itatu twari tumaranye iminsi itatu turi kunywa akabyeri twishimana dukora buri kimwe ibintu noneho uwo munsi niwo wari umunsi wa nyuma niyo mpamvu babonye aho kubimera mu nzoga abishyira mu mabere aranyicarira akunguta amabere gutya numvagiye kumeza umwuka naho mese nahise numva ari akantu kinjiye mu mutwe ufata agapfukamunwa rakaruka urangije ugashyira ku kibuno cyawe ugashyira biriya ntabwo nabimenye ko nabikoze nabyibuka wankubise avuka mu mutwe niyo mpamvu nanze kujya kuri kamera za bwiza ati njye rero naje gukanguka kumenya ko navugize ikibazo ndi kwa muganga bo baransobanurira ngo wari wasaze ibintu nk'ibi nshyize akanya mpita mbona shera araje arambwiye ati ni njye wakuzanye ahangaha kandi nugira ikibazo imana yadufashije
wagarutse mu buzima bigisaza kubera iki wena mu bintu byose wagiye ukora wamuhishaga ariko tukaza tukaza kumenya ku muntu twanyu kuko naje kumumenya ejo bundi ko tutsana badukurikiye kumaze iby'umwete tuvuye kwa muganga mu indera kwa muganga kubera iki ibyo wakoraga byose yarahari kubera iki twe twabimenye vuba hangaha cyango ari ngombwa yo kwanyishake nkuko arabizi ko nsenye nkuta akanyishake nkaza kucyo rero mumije na mana yagiraga cyangwa uko muhuje umwuga wenda wo gukina amafilimi urabona mbo impamvu abasore b'iki gihe ntabwo mwizerwa kuko ndamutse muguhishuriye wenda waza gukora ikintu bigatuma nawe atagize wa mutima w'urukundo kwibuka ko Big Sasu ashobora gukora neza gahunda cyangwa Big Sasu ashobora kugira urukundo avuga ati reka mubike kuko agaseke gapfundikiye gateramatsiko okay so Big Sasu wenda turacyakomeza mu kiganiro ariko reka umuhe mikoro mukunzi wawe vava inkuru kikugeraho y'incamugongo yuko umushere wawe yasaze wabyakira ute ese wari uri hehe ese wageze gute ahantu harari hari Nyamirambo munsi ya mo Kigali wabyakira ute kumuba gusanga yasaze ese iyo nkuru yakugezeho iturutse mwa abanyamakuru mwe rero mumfashe ntago dukeneye yuko nyine mwatwinjira mu buzima kuko iyo mutangiye kuvuga ku nkuru z'umushire wanjye nyine birambabaza cyane nkumva nanarira gusa mumfashe cyane gusa nyine byarambabazaga cyane kumwumva mu nzira nziza kumwumva nyine mu nzira nziza yego nabibonaga narabyumvaga gusa bikambabaza ariko nk'uko nababwiye ntago byakoragaho ko mukunda yego nyine nabuze nkubwira ngo inkuru ikugeraho yuko yasaze wabyakira ute se ninde muntu wabikubwiye nyine njyewe numvise nyine bavuga yagiye kwa muganga abantu bose basaze ibintu nk'ibyo ngibyo bamuvuga urabizi n'abakobwa nyine iyo bakwandagaje nyine bari mu byo kugukinisha bagashaka gusara n'inkuru ziragenda namwe mwese murabizi gusa nyine njyewe byakubitanye n'uko nyine namukundaga gusa numva ngo yagiye kwa muganga bitewe n'uko namukundaga nyine binera imbaraga zo kumusanga kwa muganga nyine ndagenda turabaramuvura nyine mukurayo gusa nyine byarambabaje cyane ariko muri kano kanya ndashimira Imana yuko yakize kandi tukaba tunari kumwe rwose ni ibintu nishimira cyane Big Sasu nurije ndabona ushaka kurira uri kuri kamera za Bwiza TV gusa Big Sasu wagifashe mikoro yawe yiyerekejeho yego nta somo wakuye mu busambanyi cyangwa mu kujya cyane cyane mu bakobwa bo isomo nakuyemo isomo rirerire cyane kandi ntazibagirwa mu buzima kuko igikorwa bari abakobwa banyuma bankoreye byamaye isomo mu buzima ku buryo navuga ati nzemera ndare hasi ariko vava wanjye mushire ku musego ukuri n'ukuri kandi urukundo rwubahwe vava wirakara winababara kuko wihanganiye byinshi eshuri nje bino bintu inshuro nyinshi abanyamakuru batangiye kubitubaza cyangwa se n'umuntu wese atangiye kubitubaza n'ukuri basi mumfashe mu nkuye imikoro konge oya buretse turi mu kiganiro ngo tunabibasabye njye bundi nza ntunguranye vava ngira ngo ntagare ubwa mbere tubonanye ako ntabwo nazi kuko na Big Sasu na Big Sasu waramenyereye kuko njyewe ibyo nakoraga byose namugwagaho kuko nari n'inyira makuru Big Sasu mubanze musomane n'uwawe pe nanoza gufuha n'abana badukurikiye ni isomo mugomba kubona kunda umugore wawe kunda fiance wawe kunda shyira apande ibintu by'uburyarya mukunde ntacyo mukurikiyeho vava okay Big Sasu wabyakira ute kubona vava ageze kwa muganga aje kukureba wenda hahandi wari nyine wari wasaze uri kure ariko ukimara kugarura ubwenge buzima umubona imbere yawe wabyakiriye ute kubona umukunzi wawe utitayeho
muri bya muri bwazo mara muraryoshye nyine umva akabakoga bosera abawe ara nabaje bakwitanga kagaba kagabo arabana bo mu mahanga n'ose no mu Rwanda karakagabo bagakiki wabyakira tukimara kumubona mu maso yawe yaje kurakwa maganga bo njewe nimara kumubona nabanje ndikanga ndavuga ati uyu ni marayika uje mu shusho rya vava ariko ndabyakira ndavuga ati ubyibuze nkuko inzozi zanjye zanyerekaga buri gihe ko vava ari we marayika wanjye mutoya avuga ati ubu ngo ni ubutabazi bw'ibanze hano ku isi umukunzi wa na mukunzi wanje ko ndamukunda yego nka itani buka nkavuga ati vava kuko urabona kuri nge vava ameze nkaho yamazi yisoko aho kigera ho ngaho gato sinkuciye mu ijambo buri wese agira umutomatera mukunzi we kandi umukunzi w'umuntu agahora yumva ko ari umukunzi w'umuntu kandi hari amagambo hari ijambo amubwira ku munsi cyangwa buri munsi akavuga ati uyu mugabo yabagaye cyangwa umugore yabagaye munterera umutoma ariko mureba neza akumve neza umuntu na muto kandi ava araza kugutera baby niko ndagukunda cyane nitu bebe kandi kuri njyewe baby kuri njyewe umeze nka yamazi y'isoko acomoka mu butayu hari harimo umuntu warugiye gupfishwa n'inyota amazi y'isoko ahita ahinguka hariya afata kuri ayo mazi aranywa abona ubugingo buhoraho vava ndagukunda cyane marayika w'inzozi zanjye ndagukunda cyane nukuri reka mbwire mbaye ntagufite nukuri ntago nabaho nyine no kuba meze gutya nukuri nuko nkufite kuko nje ntaherekera nkunda ariko nyine nkabona uriruka mu bakobwa mu bagore bintu nk'ibyo ngibyo nyine bikambabaza nkabura icyo nkora ako muri kano kanya kuba turi kumwe nukuri ndagukunda cyane nukuri ndagukunda nukuri ntagufite ntago nabaho ego urakoze cyane mukunzi wanjye vava urakoze cyane kamarayika kanjye nari marayika wanjye ako mana urakunda ni rwoge uyu musoma kwitama musome neza erega byose ni ibyanjye ariko bigisa mbazo mugira ikintu kimwe bamukunda iki vava ikintu kimwe bamukunda kirenze ibindi n'abandi mwahuye wagiye umuhisha kigaragara baramukunda ko wagiye umuhisha bamukunda iki urabona mu buzima buri muntu agira aryohe agira n'ikintu kimuryohera wenda buri nabwo ari mwembe wose ari buryoha mo vava kuri njyewe ameze nka yananasi yananasi yari umuntu ugiye gupfishwa n'inzara umuntu wari ugiye gupfishwa n'inzara niwe wayiriye niwe wayiriye bigisasa n'umukongomani kinyarwanda nyine mukongomani mukihanganire ameze nka yananasi yariwe n'umuntu wari ugiye gupfa n'inzara yego aryaho gatoya arahembuka arahembuka abona imbaraga zimuzengurutsa birometero igihumbi yego na niyo mpamvu iyo mubonye umutima wanjye uratuza okay so turacyari aho ngaho gatoya wenda turacyasobanura dukurikiye bari mu bihugu bigiye bitandukanye ko bakunda kuduha subscribe like share ndetse na comment ndetse nako bazagira ahantu handitse all bakakanda tukabwira ko turi kuri Bwiza TV cyane komanteri buri kimwe cyose batubwiye n'uburyo babona ino couple ese ino couple barayifuriza iki barayisabira iki ese barasaba Imana iki yazakorera ino couple mu minsi imbere ikazagenda neza niki muteganya mu rukundo rwanyu wenda abantu badukurikiye bazishimira kurenza uko babona wenda uburyo mumeze imbere kamera
Yego muri urukundo rwacu inzira yacu no kubana iteka ryose tugasazana. Kandi nkabambizeza yuko nge na vava tugomba kuzakora ubukwe nubwo ntaze amatariki ariyo mbere muzabiba ndabizi nawe ukunda kumvumbura cyane sinzi nimba warandiye sataburenge simbizi cyane wagira ngo nshizemo microchip hano nitsimbye hose uramvumbura noneho ndabizi bizakugeraho nzamwambika imeta ya ejo bundi misi mikeya uzatubwira nzababwira ariko nubwo ntakubwira we ndabizi uzabimenya kuko ndabizi wagira ngo wandiye sataburenge tu wenda reka baba baba wenda ahantu turi wenda reka tubivuge wenda ahantu turi ahangaha turi ni hehe ahangaha ntabwo dukeneye kumenya umudugudu n'akagari ahubwo iyi nzu tubona nahato iyi nzu mubona niyo umugabo wanjye abamo yego ntiturabana ariko bitu ni kumukunda ibyo kuba fiance no kuba shire byavuye none ubu ngubu nsigaye mita umugabo wanjye yego ahangaha nyine nihaba urabona akiva kwa muganga niho yaruhukiye nifuzaga ko ariho yaba ari nyine akaba ariho ari kuruhukira Mfite amakuru wenda vava zo kumbabarira nturakare yego kuko iyo ukunda umuntu mukunda n'uto twose ushobora kubavuga hari ibyahindutse cyangwa bigikomeje ndabivuga mu kanya nk'amasomo ya 30 iyo nzu niwe uyishyurira cyangwa niwe wayimukodeshereze cyangwa niwe wayibakodeshereze cyangwa mwarafatanyije kuyikodesha Shiri nyine mbere yuko mvuga basi nizere ko ntacyo bigutwaye sawa babwire nta kibazo shiri mbirazwe urabona uyu mugabo wanjye nyine urana abagore bari baramwandagaje n'abakobwa nyine baramugize imbwa niko nabyita ariko nundi nyine naramukundaga iyi nzu rero nyine murabona mwese niyo mukodeshereza ariko ibyo nta n'ikibazo nyine byose bibaho kwa ko mukunda ego bibutse vava akora iki yego njyewe ndi umukinnyi w'amafilime nyarwanda ngiye nkina filime nyinshi zigiye zitandukanye ngenda nkora n'ibiganiro bigiye bitandukanye kuri YouTube musagenda mubibona abenshi mukunda kubona kuri The Boom 26 ibiganiro nkora hanyuma amafilime nkora nyine cano yacu yitwa Marafiki Style 250 nyine izo filime nyine ko cyane uko bwije nyine zigenda ziduha amafaranga nyine bigenda bisa gake gake ego nyine niho navuga ko ariho nkura amafaranga nacyo kintu navuga ko nkura ego baba bigaragara ko cyangwa tubona ko filime mukina binyemerere mbivuge cyangwa wenda tubicyo nakibazo pe mu kina filime zigaragaza ubuzima umwana mukora wabayemo abana batoya mwerekana imyanya y'ibanga yanyu ubwo ninyivugana badukurikiye no kwerekana umwenda wo ku myanya y'ibanga w'umukobwa kwabambaye imyenda migufiya amakariso agaragara kandi umunyarwanda ko makubahwa niwe wese indangagaciro ya ndi umunyarwanda kubahirizwa byaje gutanga ngo wisige muri filimi yitwa Indagengo uri muri actinga koko werekana ibintu bijyanye n'ubusambanyi rero ikintu nshaka kubwira abadukurikiye kuba wenda waba ukina zira filime ntago wabivuze yuko mu buzima busanzwe ubikora mwese nk'uko mubizi n'abatabizi buriya filime ni ubuzima busanzwe kandi filime ni message rero kuba nyine nabyo actinga kuriya nyine nkabikina ntago wabivuze ko ni umusomo busanzwe ari byo nkora ni ukuvuga ngo rero urabona turi gukina zira filime mwese murabizi ni ibintu bibaho cyane ariko ego rero nyine buriya ni nka mesaje tuba turi gutanga ntabwo bivuze ko umuzima busanzwe ari byo umuntu aba akora mu buzima busanzwe ntabwo ari byo ukora ariko impamvu mwabikoze cyangwa mubikora munazikina bibaho ego ubutumwa ku bakobwa bagenzi bawe bakora biriya mwerekana bikwiye guhinduka
nyine ndabizi neza abantu bose bande babavuga ehe uriya mukobwa yarasaze uriya mukobwa yakuyeho mbese uriya mukobwa nyine bakambona nk'umuntu nyine waba ufite uburaya buri hejuru cyane ariko buriya icyo nshaka kubabwira njyewe ntago biriya ari byo nkora no mu buzima busanzwe kuko biriya murabizi ni ibintu bibaho cyane abantu bambara mini bakagenda bagaragaza nyine imyanya y'ibanga ariko nyine nge icyo nshaka kubabwira ntago ari byo nkwa mu buzima busanzwe ego rero ubutumwa nabaha buriya ibintu bitinye no kwambara mini buriya n'abantu banze mu buzima busanzwe barabizi rwose nge nanjye nambara mini cyase nambara nyine ibintu bigaragaza imyanya y'ibanga ahubwo nyine ko kuri iki gihe bireze cyane kuba nyine umva bavuga abakobwa barasaze umugani wa Bruce Melody ngo bafite ubushyuhe kandi nyine biriya ntago biba ari byo niyo mpamvu mbikina we rero umuntu wese ubirebye niyo asanzwe bikora avuga ati biriya bintu ni bibi cyane yaba nabikora akavuga ati reka mbive uko birasubise cyane nanjye niyo mpamvu nabaga nyine mbikora kugira ngo mbone ko atari byiza gusa ikintu nshaka kuvuga cyane abantu mubona ko mbikora umuntu usanzwe ntabwo ibyo nkora biriya ni filime ego mukomeje kudukurikirana kuri Bwiza TV na Bwiza Academy ko nitwa Ishyaka Manager turacyaganira na couple nziza cyane wenda tuza gusatira umusozo w'ikiganiro ariko tuzakomeza no kubereka uko bimeze nimba koko uyu musore yaremeye no mukobwa so bigisatso ibyo avuze wabyumvishije uranamukurikirana cyane ese nago bishobora kugutera ikibazo kubona umukunzi wawe yerekana kariso ndavuga ikingirije umutungo mwiza kandi ufite akamaro Imana yaduhaye bo wenda biriya nanjye nk'umuakteur biriya tuba dukora tuba tugaragaza dushaka kwereka abantu ko ku isi dutuye ari abantu bameze nk'abariya cyane cyane nuko tubigisha uburyo ki batakagombye uburyo ki batakagombye gukora ibintu nka biriya hanyuma nshobora kwaktinga ndi indaya ariko nabwo ubuzima busanzwe mba ndi indaya mba ndi gushaka kwereka isi ko mu isi habamo n'indaya zibamo kandi nkerekana ubuzima zibamo ubuzima zibayemo hanyuma ngatanga n'inama runaka yo kugira ngo wenda babikora cyangwa iki bakwegera abantu nkatwe twihangira imirimo nka muri ubwo buryo bakaza tugakora akazi aho kugira ngo bagende biyandarike mu muhanda ngakuriye byiza cyane Big Sauce wenda abakurikiye Bwiza TV ndetse tunabasaba ko banyarukira kuri Bwiza Academy com bagasoma inkuru zacu ndetse bakanazisharinga mu biganiro bigiye bitandukanye kuko si ntabwo ari ibiganiro tuzajya dukora gusa n'ibiganiro bijyanye n'iterambere ry'igihugu bijyanye n'ibyo wenda tuba twifuza nk'abanyarwanda kubyerekana ingeri zose tuzazijyamo amateka y'ahantu muri karitsiye zitandukanye n'ibyo bigiye bitandukanye so karikanyuzemo gato Big Sauce yes babakobwa bagukodesheje amazu babakobwa twagufatanye nabo babakobwa bari bazi kupfubura yego babakobwa bari bazi kuri umuntu udasobanutse gusa nshimira Imana wenda ko mbonye wambaye neza mu biganiro nkora byose nabo wapi muri iminsi nsanzwe nambaye neza tu nabonaga wambaye nabonaga utambaye ibintu bimeze neza ko umeze neza ni ukuvuga urakeye kandi uranyuzwe muri iyi minsi ngiye ndi kwambara neza kabisa ndi kwambara neza kandi mbikesha umugore mwiza mfite mbikesha inshuti nziza kuko uyu niwe famiye yanjye vava niwe famiye yanjye kabisa ko icyifuzo cyanjye ni uko twakubakana famiye tugakomeza tugasaza twembi tugasazira hamwe cyane ugize ngo vava ni famiye ya yes ni byose kuri we ni byose kuri cyane cyane kuri umunyarwanda kandi umukongomani ku cyose mu gukunda umukobwa w'umunyarwanda akunda umukongomani
kuko nje ntera 2 in 1 nago gere kuranya nasotse mubanze mubanze mu byumba ne munene ngutera 2 in 1 abyare manga utera 2 in 1 oya ariko ibyo n'uso ujugunya kabiri ibuye rimwe akaza kabiri oya utera ibuye rimwe akaza amabuye abiri yego zamutera manga va cyane ariko reka mbibarize mana dukurikine munyuze mijisho ndabasabye nakantu kabaho nakantu kabaho mumbabare kandi cyangwa nabanda kare mu ndakare kuko ndi mu kazi yego ari wabonjaho kubonje iki ako ese ka mana tunaye natanje kutubaza nyine mwana yari akwiye bomba imana yamuremanye arya bombo yanjye ndayimutwika da imana yamuremanye cyane kabisa none se ko ari by'imana yamuremeye oya na kibazo ego ibyiwe nivyanje nange ibyanje nivye ntacyo tuza kubihuza sawa murasaba imiryango inshuti abavandimwe kuba bafashe iki imiryango inshuti abavandimwe ndabasaba ko badushigikira mu rukundo rwacu bakadutera niyo nkunga nimba bishoboka nimba bafite uko urubwo bushobozi bakadutera niyo nkunga tugakomeza urukundo rwacu nge na vava gahunda yacu ikaza gikomeza neza mwese muri abakinnyi ba filime harya wakoze muri iyo filime nje kuri ubu ngubu ndi gukora filime yitwa Kanyarwanda Comedy hamwe na Kanyota series ujya kuri YouTube yitwa Teta TV niho usanga Kanyarwanda Comedy na Kanyota series nkaba mfite n'iyindi yitwa Kanyafu Comedy. Okay. Bisa sore kadusoze tubifurize urugo rwiza, tubifurize urukundo, tubifurize ubuzima buzira umuze butazira umuze. Iyo tuvuze umuze n'urukundo rwiza, n'urukundo. Konzi babwize ni sawa. Turabifuriza iteramiro mu byo mukora mu byo mukora byose. Turabifuriza kuzabyara hungu na kobwa. Reka dusoze ku mugihe ubutumwa musigira abakurikiye Bwiza TV na Bwiza TV. Okay abakurikiye Bwiza TV nababwira ngo ngereho na bwiza.com abakurikiye Bwiza TV and bwiza.com kabisa mube maso cyane mutwitege tuzajya tubagezaho na filme zimeze neza mureba kabisa hanyuma n'ibiganiro byacu mugiye mubikurikira mugiye mukurikirana Bwiza TV mukurikirane amakuru acha kuri bwiza.com musome kuko umugabo mwiza cyangwa umugore mwiza ni usoma ntabwo ari ugusoma icupa gusa soma no ku makuru yo kuri bwiza.com unasharinga isiaka manaja chekechua yarahageze kabisa afite n'inkuta TV yari arasenya ewa munyarukire mu kandi subscribe mutibagiwe Cash Media Bava yes kubita umutoma amasegonda 20 n'uyarenze amasegonda 20 n'uyarenze nete nzi bimukora rero ndabizi mwese nk'abanyamukuru ikiba nyine cyabazanye ahangaha ndabizi neza ko icyo bamukeneye ni n'umuntu ndabizi ko mutunzwe n'umuntu ego Shiri yes n'ukuri kumana ndagukunda mbe nagufite ntabwo nabaho pe nukuri kandi ntabwo nabaho really nukuri kuba n'unyanga nziyahura mva nzajya kwa makuza kwande kwa makuza azimani ahita amanuka ejo kuri etaje sinzagerageza ntabwo nanabirota nukuri kandi nzajya kwa makuza n'unyanga oya ntabwo nanakwemera guca mu gihe nagusasomeye ibyo byawe No. The band of the man, I'm with you when you mean that. Ni Giza Academico, ni Giza TV, to a shimmy and whistling at the creature, I'm going to get a canyon. Bob Giren go home born, you're one of a tramming, you're going to sacrifice.
Dushimire umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru Bwiza TV na bwiza.com. Dushimire ndetse n'itsinda ry'abanyamakuru bwa bwiza.com. Dushimire kameramani mwiza cyane, umukobwa mwiza cyane ufilima, umukobwa mwiza cyane w'icyerekezo, umukobwa mwiza cyane usa neza, umeze neza, wanateguye. Tumushimire cyane kuko kazi dukora karakomeye kandi ntabwo kazoro, ariko tugomba gusenya inkuta zampfukira no kwegomba kuzisenya. Dushimire uwagize uruhare kudownloadinga ino video akishyira kuri status ze. Dushimire no kubwira abayobozi bamwe na bamwe, mbabwire ngo naje bayobozi naje mama mvuge hano bamwe nabyutse mbona munyandikira ubutumwa ngo wagiye hahandi, naje kuri Bwiza kandi namwe ndabaza mu minsi mikeya. Ibishimwa ibinengwa tuzabisohora, reka tubashimire hanyuma. Big Sass, wakoze cyane. Murakoze cyane Isiaka manager, murakoze cyane bwiza.com. Ngeraho Isiaka manager wakoze cyane, ya mazina na chekechu chekechua Isiaka manager wamamaye from Thailand bwiza.com. Ndabashimira cyane bwiza TV, ariko ni nkuta TV banyarukireye. Ndabashimira cyane bwiza.com bwiza TV munyarukire no ku nkuta TV naho hariho ibintu. Okay. Cash. Baba. Kubitama kanu. Right, akabesa. Cyo vuga dusoza. Rukunda ni dance. Ya naki navuze. Reka mumbabare mumfatire ifoto imwe nge nagiye mumereze mikoro yanjye. Dushimire abantu bari gutsukiye batukiye mu biganiro byatandukanye. Dushimire mwe mwese mwakanze subscribe, like, share ndetse na comment. Dushimire abakundana n'abakundana by'ukuri apana buryajya. Turabasaba gukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi. Bambwire tuyaje atazi twaje twambere gutsinda kandi twararahe. Nicyo gatuce gacuwa ni bwiza.com ni bwiza TV. Of course. Shaka manager. Ciao. Thank you.